Mujye kubita mu myanda. Iyo igipangu cyanjye ndabona cyaruzuyemo ibyatsi ahangaha, babwiye ko bahororera inka. None se ikihe kibazo ko mbona tuzindukiye mu gitondo? Ujya urimo uravuga gahoro, ongera ijwi uvuge cyane, subiramo. Ko tuzindukiye muri iki gitondo, urabaza iki? Ya, oya, ahangaha rwose iki gipangu cyanjye nacyubatse mu ntuza, ntabwo ari ugufata ngo wirirwe ngo ibyatsi biki n'ibiki. Gusa ubu ngubu ni ibiki? Ubu ngubu muba mureba ahangaha gutya igipangu cyanjye ngenda. Muraho neza, njye mbanje kuba nabasuhuza mwebwe muba mudukurikiye muri mu bice bigiye bitandukanye ndetse hirya no hino. Rero ni amakuru rero y'akagarukamwaka tuba tubazaniye kugira ngo abashe kuba yabageraho. Niba ukiri mushyashya, kanda kwibuta subscribe, wibuke no kuba wakora ku nzogera kugira ngo tujye tubana muri aya makuru. Niwibuka, niwumva se cyangwa iyi nkuru yakuryoheye, ubashe kuba wanayisharinga n'abandi kugira ngo ibashe kuba yakuryohera. Nawe wakanze subscribe rero warakoze cyane kandi uri uw'ingenzi. Amakuru rero tugarutseho rero arimo kuvugwa rero ni amakuru kandi ababaje cyane, kandi yababaje abantu benshi cyane, aho ari kugenda akwirakwira ku nkoranyambaga zigiye zitandukanye ndetse hirya no hino. Amakuru rero aragira ati: rero mu karere ka Nyanza rero umugabo yishe umugore we avuga ko amuca inyuma. Ni nyuma y'aho umugabo yari avuye kuba yaca inshuro, rero akigera mu rugo yasanze rwahanye inkoyoyo. Ibaze kugera imbere y'umuryango ukabona umugabo abyutse mu buryamo bwawe. Wowe wakora iki uri umugabo? Mbwira ikintu wakora, ugishyire muri comment. Njyewe ikintu nakora rero ni ugufata utwanjye nkazinga nkagenda. Rero uwo mugabo kwihangana rero byamunaniye, rero niko kwita yikoza mu nzu. Rero yafashe urubaho abarukubise umugore we, umugore we ahita asamba, ahita apfa ako kanya. Ubu rero bikaba bivugwa rero kuko uyu mugabo rero afungiye kuri sitasiyo ya RIB ya Nyanza, rero ashinjwa kuba yakica umugore we. Bivugwa ko rero uru rugo rwari rwarahozemo amakimbirane cyane, abayobozi aho bazaga kuba babunga ariko aya makimbirane ntabashe kuba yahuka. Rero niyo mpamvu rero leta rero ikomeje kugenda ishishikariza abayobozi bo mu nzego zo hasi ndetse n'aba gitifu kuba bareba ingo zirimo amakimbirane, bakagenda bazunga se, cyangwa byakanga byaba inshuro rimwe kabiri bakabajyana kuri RIB bakababaza ibibazo, byabananira bose bakabafunga. Rero ibintu rero byakomeje kubabaza abantu benshi cyane, kubona uyu mugore w'umuziranenge rero ese cyangwa akora amakosa aya nk'aya ngaya. Ubundi bivuga ko umuntu mwabanye uba utagomba kuba wakora ibintu nk'ibyo ngibyo. Rero umugore we rero mu rubanza rwari rwabanje gucibwa bwa mbere, bari baburanye bavuga ko umugore atabona ibyishimo nk'ibyo abandi bagore babona, bikaba ngombwa rero yuko ashobora kuba yamuca inyuma. Rero umugabo rero ku ruhande rwe akisobanura, akavuga yuko ko nta kuntu aba atagize ariko umugore ntanyurwe. Ibaze yuko ko umugore we ajya kunywa inzoga, yarangiza yamubaza ati: "Izi nzoga ninde waziguhaye?" Umugore agahita amubwira ati: "Ibyo ntibikureba." Rero uyu mugabo rero yayereshwe n'agahinda kenshi cyane.